Ariko buriya Adamu yakoze amakosa yo kurya itunda, nako reka rirye. Imana niyo yakoze amakosa ajya kumugira umuheburayo, iyo umugira umuzayirwa ntabwo akaba yarariye itunda. Buriya Adamu yaba umuzayirwa akaba akiri muri Edeni, kuko yari gutarya inzoka itunda akarireka. Buriya hari Imana yarakotoye, iyo umugira umuzayirwa yari kurya inzoka akareka itunda. Ubu nakabaye ndi muri Edeni uyu munsi, nanjye ndi umwuzukuru w'umuzayirwa. Ntabwo mbeshya. Iyo mfite irutingi y'inshuro 1000 izavuyeho ku gihe cya komanda ahetse umwana we, urazana imodoka nk'iyi kuri yanga mfite ikomeye. Aka gafilime nkatuye undi mutindi witwa Pipi n'ikindi wajya bafitanye isano cyitwa Mamaji. Bose bateye nabi, wajya bagonzwe na torotoro, baba bafite ijigo rimwe. Narumiwe Pipi, ariko ndakamutuye nubwo ateye nabi. N'icyitwa cya Junior, Junior we arakapfa gusa, afite agasura nk'akambuye twite. Junior wabaye iki ngo simbizi, niko yavutse avuga sura ni nk'akisiha. Ntago mututse murase byubahiro. Reka mbabwire nicyo cyanzanye, ntunzwe n'umunwa. Cut out. Niko mwiseka birababaje kubona umuntu w'umugabo utungwa n'umunwa. Meze nka mbirikanyi. Filimi iraha turatangiye Columbia TriStar. Mureke ibigishoboye kudutunga bidutunge. Katawuta amaguru yaramuhombeye ngo asigare ari akubite amakashi Burundi. Columbia TriStar film.